Nyagasani Yezu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yezu arongera atangira kwigishiriza ku nkombe y'inyanja. Abantu benshi cyane bamurigana iruhande, nuko bituma ajya mu bwato mu nyanja, n'abandi bajya imusozi ku nkombe y'inyanja. Yabigishaga byinshi avugira mu migani, maze mu nyigisho ze akababwira ati, nimutege amatwi mwumve. Umubibyi yavuye iwe ajya kubiba. Igihe abiba, imbuto zimwe zigwa iruhande rw'inzira, inyoni ziraza zirazirya. Izindi zigwa ku mabuye, ntizahasanga igitaka cyinshi, nuko zimera vuba kuko igitaka cyari gike. Izuba rivuye zirashya, ziruma kuko zitari zifite imizi. Izindi zigwa mu mahwa, amahwa arakura arazipfukirana, nuko ntizagira icyo zera. Naho izindi zose zigwa mu gitaka cyiza, zo zirakura ziragara, zera imbuto, imwe ikera 30, indi 60, indi 100. Nuko Yesu aravuga ati, ufite amatwi yo kumva niyumve. Igihe rero bari basigaye bonyine ba 12 n'abandi bari kumwe nawe, bamusiganuza iby'imigani. Arababwira ati, mwebwe mwahawe kumenya amabanga y'ingoma y'Imana, naho bariya bo bari abo hanze byose babera urujijo, ku buryo rero bitegereza ariko ntibabone, bakumva ariko ntibasobanukirwe, kugira ngo batazahinduka bagakizwa. Nuko yungamo ati, ntabwo mwumva uwo mugani? Ubwo se iyindi migani yose muzayumva muti? Umubibyi ni ijambo ry'Imana biba. Hari rero abari iruhande rw'inzira aho iryo jambo ribibwa, bamara kuryumva abanyaseshyi bakaza bakaribakuramo iryo jambo, noneho bagakoramo ijambo ryababibwemo. Abandi n'abakirira imbuto nko mu rubuye. Iyo bamaze kumva ijambo, ako kanya baryakirana ibyishimo, ariko ndishora imizi muri bo. Nuko bakarimarana igihe gito, hatera amagorwa cyangwa se ibitotezo, bahorwa iryo jambo bagahita bagwa. Abandi n'abakirira imbuto nko mu mahwa, bumva ijambo, ariko imihirikano y'isi n'ibishuko by'ubukungu n'ibindi byifuzo bibi bakabatwara umutima, bigapfukirana iryo jambo, ntiryera imbuto na busa. Naho rero abakira iryo jambo nk'imbuto zo mu gitaka cyiza, nabumva ijambo bakaryakira, bakera imbuto, umwe 30, undi 60, undi 100. Yo ni Ivanjiri ntagatifu.